두 눈에 그대가 흘러도 그대는 날 보지 못한다. 입술이 가만히 그댈 불러도 그대는 듣지 못한다. 다른 시간에 다른 곳에서 만나 사랑했다면 우린 지금 행복했을까? mu isi ya none biragoye kubona umuntu ukora ibikorwa byiza rimwe na rimwe nta n'inyungu abifitemo, gusa akemera kwiteranya n'imbaga y'abandi benshi bashyigikiye icyo kibi cyangwa se gisa n'ikinyoma, gusa bikaza kurangira n'ubundi abaye ijwi rya rubanda, maze bikanamuha igikundiro n'icyubahiro mu bantu kubera ibikorwa bye by'indashyikirwa ndetse n'umutima mwiza bikorana. Aho isi igeze, abantu bose bacanye ku maso. Byajyaga bivugwa kera ngo abanyabutare bavukana tatu yisumbuye kubera hari ubucakura n'ubwenge babaga bafite, dore ko byari bigoye kugira icyo wumvisha aba banyabutare batabishaka. Gusa ibi byaje guhindukaho kuri ubu buri muntu wese kuri iyi si, cyane cyane muri uru Rwanda usanga noneho twese twarabaye abanyabutare, mbese abantu bazi ubwenge ku buryo abantu bose babaye incakura. Kuri ubu muntu yicunda musekera rwose, umuntu kandi ashobora kukuroga muri gusangira. Kuri ubu kubera ubucakura bwuzuye mu bantu, birasa nk'aho abantu bose babaye inyamaswa. Kuko ndagira ngo nkubwire ko kuri ubu niba hari ikintu kigoye, ni ukumenya inshuti yawe y'ukuri ndetse n'umwanzi wawe. Kubera ubucakura twavuze haruguru, usanga umuntu wowe wibwira ko ari inshuti yawe ahubwo ari we mwanzi wawe imbere. Nubwo kandi abantu benshi babaye gutya, hari abandi noneho biyemeje kuba ijwi rya rubanda, bagaharanira ukwishyira ukizana kwa rubanda, bakarwanira ukuri nubwo baba bashyira ubuzima bwabo mu kaga ari rwose. Kuko buriya umuntu ugendera kure y'ukuri niwe muntu wa mbere ushobora kuba abayeho neza muri iyi si, kuko abantu benshi bazizwa ukuri batangaje. Muri aba bantu biyemeje kuba ijwi rya rubanda harimo umunyamakuru Regan Rugaju cyangwa se Regan Ndayishimiye. Nimunyemerere kuri uyu munsi tugaruke ku buzima bw'uyu munyamakuru Regan Rugaju, usa n'uwahinduye isura y'itangazamakuru hano mu Rwanda mu gihe gitamaze muri uyu mwuga w'itangazamakuru. Njye nitwa Arsene Byiringiro, mbahaye ikaze. Regan Rugaju cyangwa se Regan Ndayishimiye yavukiye kandi akurira mu mujyi wa Kigali ahazwi nko mu Gatsata. Yakuze ari umwana ukunda umupira w'amaguru, kuba yaravukiye i Kigali byaramworoherezaga kandi bikamufasha kwitabira imikino myinshi ndetse n'ibikorwa byinshi by'umupira w'amaguru. Abasaza bari baturanye nawe baramwikundiraga kubera ukuntu yari afite urukundo rw'umupira w'amaguru. Abiganye nawe mu mashuri abanza cyangwa se primeri bahamya ko n'ubundi yakundaga gukina umupira w'amaguru, muri bo harimo umusobanuzi ndetse akaba n'umuyobozi w'amafilime Mark Uwizeye uzwi nka Rock Kirabiranya, aho yahamirije kuri mikoro za Radio Rwanda kubona ubundi kuva na kera Regan Rugaju yakundaga gukina umupira w'amaguru, ndetse ngo akaba yaratunguwe n'ukuntu ngo yabaye umunyamakuru ngo ubundi yumvaga azavamo umukinnyi ukomeye. Mu gukunda umupira w'amaguru kwe, Regan Rugaju ntiyifuje icyatuma ajya kure y'umupira w'amaguru, kuko nyuma yo kubona ko kuba umukinnyi cyangwa se kuba yazakina umupira nk'uwo wabigize umwuga bitazamuhira, yahisemo kuba yakurikira ahubwo inzira y'itangazamakuru, maze abifashijwemo n'ababyeyi be abasha kujya kurererwa mu rugo rwa Koleji ya Kristo Mwami.
cyangwa se Collège de Christ Roi aho yize mu ishami ry'indimi ndetse agakomeza gukuza impano ye yiyumvagamo y'itangazamakuru dore ko muri uru rugo yarererwagamo hari hari ikinyamakuru cy'abanyeshuri cyasohokaga buri kwezi cyanditswe n'abanyeshuri bari bagize Media Club y'uru rugo iki kinyamakuru kikaba cyaritwaga Le Conseil bitewe n'uko uru rugo yarererwagamo rwari igicumbi cy'imikino byakomeje kumukundisha siporo muri rusange none haza kwisanga ari gukunda n'indi mikino itandukanye irimo volleyball na basketball bitewe n'uko uru rugo kuva na kera rwari centre de formation cyangwa se harirwaga cyangwa se hagatorezwa abana imikino itandukanye dore ko kuri ubu ngubu ikigezwe hari volleyball muri uru rugo gira ngo murabizi uru rugo muri volleyball rwitwara neza mu bigo by'amashuri dore ko ruza no kwisonga mu bindi bigo nyuma yo kurangiza amashuri ye yatangiye umurimo w'itangazamakuru nk'uwabigize umwuga kuri radio na TV One aho yatangiye kumenyekanira maze mu 2021 ubwo Patrick Habarugira yasezeraga kuri Radio Rwanda agiye gukomeza amasomo ye babona nta wundi ukwiye kumusimbura utari Rigane Rugaju muri uyu mwaka niho Rigane Rugaju rasa nk'uwakabije inzozi ze maze aba umunyamakuru wa radio y'igihugu nyuma yo kugera kuri Radio Rwanda yatangiye gukundwa n'abatari bake bitewe n'ubusesenguzi bwuje ubuhanga yarazanye mu rubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda ubundi urubuga rw'imikino rukaba rwaratangiye mu myaka 1980 abanyarwanda bishimye ubusesenguzi bw'uyu munyamakuru ngira ngo niba mubyibuka muza kantu ka yemwe yemwe si ugusesengura gusa kandi kuko Rigane Rugaju ntago ajya ahishira ukuri atangaza ukuri kw'ibintu biriho ibi byatumaga ashwana n'abantu batandukanye ndetse n'abayobozi b'amakipe atandukanye mu ntangiriro gusa kuko kuri gutsinda ikinyoma n'ubundi yakomeje guharanira gushyira ukuri hanze ndetse akaba n'ijwi ry'abaturage byatumye n'ubundi akundwa by'agahebuzo n'abanyarwanda yakoreraga ababyibuka neza ngira ngo bari gusesenguza yakoze kuri APRFC mu mwaka 2022 avuga ku musaruro nkeneye ikipe yari iri kugaragaza muri iyo minsi uyu munyamakuru agahamya ko kugira ngo ikipe igere aho igera igomba guhindura politiki yari imaze imyaka myinshi itangiye yo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda gusa byatumaga umukinnyi wageze muri APRFC yirara bitewe n'uko yabaga yumva ntawe bahanganiye umwanya Rugaju agamye ko kugira ngo APRFC igere aho igera bagomba guhindura politiki ndetse bakazana abakinnyi mpuzamahanga cyangwa se abakinnyi b'abanyamahanga batanga itandukaniro n'ikinyuranyo mu gihugu ndetse akanahamya ko ari nabo bafite ubunararibonye ku mikino mpuzamahanga iyi kipe yitabira ariko ntigera aho igera abenshi bakunze kuvuga yuko indege itagizima bitewe n'uko nyine bavamo rugikubita ntaho bageze muri iyi mikino mpuzamahanga nyuma yo gutangaza ibi wari chairman wa APRFC Major General Mubaraka Muganga yahise asubiza mu butumwa bugufi avuga ko nta ufite APRFC urukundo kurusha abo bayiyoboye bityo katumva impuhwe uyu munyamakuru afite iyi kipe yanavuze ko umusaruro wo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda bawubona kandi bawishimiye nk'ubuyobozi bwa ekipe byasaga nko gucecekesha cyangwa se guteje agaciro ibyari byavuzwe n'uyu munyamakuru Rigane Rugaju gusa ntihaciye kabiri ngo ukuri kw'ibyo uyu munyamakuru yavugaga kuko mu ntangiriro z'uyu mwaka w'2023 n'ubundi uwari chairman wa APRFC yahishuye ku mugaragaro ndetse atangaza ko iyi kipe niramuka ibonye itike yo kuzakina imikino mu Nyafurika mpuzamahanga bazahindura politiki ndetse bakazana abanyamahanga Shampiyona mwaka w'2022-2023 yarangiye ikipe yegukanye igikombe cya shampiyona irusha gusinota rimwe Kiyovu Sport yari yikurikiye nyuma yo kwegukana iki gikombe cya shampiyona nibwo hatangajwe bidasubirwaho ko ikipe ya APRFC igomba kuzakinisha abanyamahanga mu mwaka w'imikino wa 2023-2024 maze nshimiye Imana Ismail Pichu aba umukinnyi wa mbere w'umunyamahanga wari usinyiye ikipe ya APRFC nyuma y'imyaka irenga 11 ikipe idakinisha abakinnyi b'abanyamahanga byasaga nk'aho ukuri k'uyu munyamakuru Rigane Rugaju kugaragaye kuko cyari ikibazo cy'igihe gusa kugira ngo ubuyobozi bw'iyi kipe bubone ko bwibeshye ku busesenguzi bw'uyu munyamakuru ahubwo babone ko bari barakererewe kumva inama bagirwaga n'uyu munyamakuru gusa byasaga n'insinzi ikomeye ubuhanga bw'uyu munyamakuru ntago bugarukira gusa mu gusesengura
kuko n'ubundi azi kuvuga amakuru neza, kwamamaza ndetse no kogeza umupira w'amaguru. Abantu benshi bakunda kwibaza impamvu uyu munyamakuru agira cyangwa se agaragaza amarangamutima y'igihe ari kwamamaza, gusa ibi nta handi biva. N'ubunyamwuga ndetse no gukunda akazi ukora ari nabyo bituma umuntu agera ku ntsinzi y'ibyo akora. Uretse kuba umunyamakuru w'imikino, Rigane Rugaju ni umuntu wigirira umutima mwiza ufasha. Urugero rwa hafi ni umwana w'umunyinyaruguru Imana Ishimwe Gilbert, wakunze kumvikana asesengura ikipe ya APR FC ku Ishusho TV ikorera kuri YouTube, gusa akavuga ko abikura kuri uyu munyamakuru Rigane Rugaju, ndetse anamukunda cyane rwose dore ko amufata nk'icyitegererezo cye. Nyuma yo kubona umwana nk'uyu ndetse ufite impano nk'iyi, Rigane Rugaju byaramurenze maze afata urugendo aturuka i Kigali ajya guhura n'uyu mwana Gilbert w'imyaka 13 y'amavuko i Nyaruguru, wiga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye. Uyu mwana nyuma yo guhura na Rigane Rugaju yabaye nk'uhinduriwe amateka, kuko yahise yitabira umukino wahuzaga APR FC ndetse na Gaditka yo muri Somalia. Umukino wo kwishyura waberaga kuri Kigali Pele Stadium, maze abasha kubona n'amaso abakinnyi yahereye kera afana, dore ko yanahuye na Mugisha Gilbert avuga ko ari we mukinnyi w'umuhanga w'umunyarwanda akunda. Nyuma y'uyu mukino kandi bukeye umwana yavugiye kuri Radio Rwanda gitangazamakuru yakuza akunda yifuza kuzageraho. Ibyishimo byari byose kuri Gilbert nyuma yo guhura na Rigane Rugaju ndetse no kwihera ijisho ikipe ya Fana APR FC itsindaga Ditka ibitego 2-0. Uyu mwana yasaga n'uwakabije inzozi ze ubwo yitabiraga urubuga rw'imikino Kiganiro cya mbere gikunzwe hano mu Rwanda, ndetse akanavugiramo uruhare asesengura umukino wari wahuje APR FC na Gaditka. Nyuma y'ibyo byose, umunyamakuru Rigane Rugaju yemeje kumuhindurira ishuri akamuvana kuri GS nk'aka aho yigaga, akamushakira ishuri ryiza ndetse akaba azanamusinyisha amasezerano y'ubufatanye akanamugira umunyamakuru w'igitangazamakuru cye aheruka gufungura. Uyu gihe cyo nzakora nanamwemereye aracyari muto ku kantu ufite ku ruhande ka media house gato muri vacances. Nje nzajya muhemba aze asesengure. Asesengure. Nje nzamushyiraho umushahara we. Karabaye. Nje namugize umunyamakuru atari yaho. Nje nzasinya kontra n'ababyeyi nzajya muhemba. Ntabwo ari ibintu by'ubu. Ntabwo ari ngo ni tonto, ngo ni uko ngo Rugaju ngo ya ngo nkunda ngo mu profit. Nzumvikana n'ababyeyi be salary on a monthly basis muri vacances gusa. Akurikira akacy'ukwezi. Ujye yahababyeyi muzayaho umwana. Yewe, menye wahuye n'uyu munyamakuru byanze bikunze agomba guhindurirwa ubuzima bitewe n'umutima mwiza ufasha yifitemo. Kubera gukunda umupira w'amaguru cyane, Rigane Rugaju yatangiye inzira y'ubutoza, kuko yatangiye amasomo y'ubutoza kuri ubu akaba afite lisansi de y'ubutoza. Ikibazo wibaza nanjye nicyo nibaza, mu gihe u Rwanda rwaba rufite abantu nka 50 bameze nka Rigane Rugaju byagenda gute? Icyo nakubwira cyo, ntabwo twazongera kumvanya kubaha Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yikoma igice cya siporo nk'uko yakunze kumvikana yikomeye siporo, avuga ko yabaswe na ruswa ndetse n'amarozi, ari niyo mpamvu umusaruro wabo ari nkene, cyane cyane nk'umupira w'amaguru nyine. Ugiye kuvuga ibikorwa by'indashyikirwa by'uyu munyamakuru Rigane Rugaju, nyumva neza, byasaba ko impara zireka gucuranga, ubundi ukitarura isi cya kure cyane, ukajya mu butayu ugafata ibaba ugakoza muri wino ukandika, nubwo ushobora gusanga wanditse igitabo kiruta Bibiliya. Nibyo, nitwa Lisene Byiringiro, ndabashimiye.쉴 수 있게 그댈 잊고서
편하게 숨쉴 수 있다면 사랑.